Abaturage bari bari mu irondo n'abari hafi aho batangarije umunyamakuru wa Yongwe TV ko impanuka yabaye mu masaha ya saa yine z'ijoro ryo kuri uyu wa kane, aho ikamyo yo mu bwoko bwa hoho ifite plaque RAF320B ngo yari iparitse iruhande rw'umuhanda kuko yari yagize ikibazo cy'ipine bari kuri korangwaza ikamyo ifite ibirango byo muri Tanzania iturutse Kigali irayikoma indi hita irenga umuhanda irahirimo. Nchini birondo mudugudu wa Nyarutovu turi hano hakurya muri uwo mudugudu twagiye kumva twumva imodoka iragiye tuhita tuza twihuta tuhageze dusanga n'indi kamyo iyikubise aho yari iparitse imodoka isanga yageze hano ni ukuvuga ko iyi ngiyi yari iparitse igaragara cyo yari iparitse aha ngaha ku muhanda iyindi irayibonga nanjye ariyo makuru No yari yaparitse hano bari bari kwiyumvikana iyi bege gatotse bwaje kwisanga rero kugeze. Aba baturage bava kwikamyagonze hoho yari ifite umuvuduko baravuga ko nta muntu wahakomerekeye cyangwa ngasiga ubuzima kuko abari bari kuyikora bari bagiye gushaka ibyo bifashisha. Hanya muri impanuka se nta muntu waguyemo? Oya. Hari umuntu wabaguyemo se? Nta muntu kise kwarata. Bari bavuyemo bagiye bose umwe yaragiye kuzana ibuye undi we yarahagaze hano yari atarinjiramo. Oya nta muntu waguyemo ariko Imana ishimwe kuba taguye. Amakuru y'impanuka yemejwe n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Amajyepfo SPT Obari Kanamugire uvuga ko impanuka yatewe n'ikamyo yari itwaye n'umunyamahanga Musabe Alex ituruka i Kigali wakoze ikosa ryo kunyuranaho nabi. Isaha imaze z'umugoroba aho imodoka y'ikamyo yari kururana ifite marque yitwa Checkman plaque RAE 310 stroka RA 313 yari itwawe n'umugabo witwa Musabe Alex imyaka 53 wavaga Kigali yerekeza Rusizi iyo yagonze ahubwo niyoho yari iparitse iruhande rw'umuhanda nta muntu uyirimo iramanuka igwa munsi y'umuhanda nko muri 70 nta wakomerekeyemo usibye ibinyabiziga byangiritse. Polisi yahageze irareba irapima isanga abari ari uwaparitse imodoka ari n'uwayigonze wari ufite ikibazo bari bafite perimi na kategori zibemerera ntabari basinze n'imodoka zari zifite ibyangombwa byose amakosa yakozwe nyine n'uwo wari utwaye rukururana wakoze ikosa ryo kunyuranaho nabi. Abaturage bari bari mu irondo n'abari hafi aho batangarije umunyamakuru wa Yongwe TV ko impanuka yabaye mu masaha ya saa yine z'ijoro ryo kuri uyu wa kane, aho ikamyo yo mu bwoko bwa hoho ifite plaque RAF320B ngo yari iparitse iruhande rw'umuhanda kuko yari yagize ikibazo cy'ipine bari kuri korangwaza ikamyo ifite ibirango byo muri Tanzania iturutse Kigali irayikoma indi hita irenga umuhanda irahirimo. Saa yine z'ijoro imodoka ya hoho yari iparitse haruguru natwe twari turi mu irondo Nchini birondo mudugudu wa Nyarutovu turi hano hakurya muri uwo mudugudu twagiye kumva twumva imodoka iragiye tuhita tuza twihuta tuhageze dusanga n'indi kamyo iyikubise aho yari iparitse imodoka isanga yageze hano ni ukuvuga ko iyi ngiyi yari iparitse igaragara cyo yari iparitse aha ngaha ku muhanda iyindi irayibonga nanjye ariyo makuru yari yavuye mu ipine bari kuyikora aba yari ko nyine impanuka ku byatangiye biriya bikamyo by'abanyekongo cyaje gifite uruzuru rw'umweru cyamanutse hano bari baparitse kariya ya hoho kiraza yari iparitse hano nyine iraza yari iri guteganya indi nye byose byari bizamuka hari n'indi yari izamutse hano ruguru kugira ngo ihe umwanya iri kuzamuka isatira ku ruhande rwo hepfo isatira ku rwo hepfo iyikubise no yari yaparitse hano bari bari kwiyumvikana iyi bege gatotse bwaje kwisanga rero kugeze.
Aba baturage bava kwikamya gonze ho yari ifite umuvuduko baravuga ko nta muntu wahakomerekeye cyangwa ngasiga ubuzima kuko abari bari kuyikora bari bagiye gushaka ibyo bifashisha. Hanya muri impanuka se nta muntu waguyemo? Aya. Hari umuntu wabavuyemo se? Nta muntu gisukarza. Bari bavuyemo bagiye boss umwe yaragiye kuzana ibuye undi we yarahagaze hano yaratarinjira. Oya nta muntu waguyemo ariko Imana ishimwe kubatagumye. Amakuru y'impanuka yemejwe n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Amajyepfo SP Tobari Kanamugire uvuga ko impanuka yatewe n'ikamyo yaritwaye n'umunyamahanga Musabe Alex ituruka I Kigali wakoze ikosa ryo kunyuranaho nabi. Isaha imeze z'umugoroba aho imodoka y'ikamyo yari kururana ifite marque yitwa Checkman Plaque RAE 310 stroka RE 313 yaritwawe n'umugabo witwa Musabendi Alex imyaka 53 wavaga Kigali yerekeza Rusizi iyo agonze ahubwo niyo yari iparitse iruhande rw'umuhanda nta muntu yirimo iramanuka igwa munsi y'umuhanda nko muri metero 70 nta wakomerekeyemo usibye ibinyabiziga byangiritse. Polisi yahageze irareba irapima isanga abari ari uwaparitse imodoka ari n'uwayigonze wari ufite ikibazo wari bafite perimi na kategori zibemerera ntabari basinze n'imodoka zari zifite ibyangombwa byose amakosa yakozwe nyine n'uwonguwo wari utwaye rukururana wakoze ikosa ryo kunyuranaho nabi. Abaturage bari bari mu irondo n'abari hafi aho batangarije umunyamakuru wa Yongwe TV ko impanuka yabaye mu masaha ya saa yine z'ijoro ryo kuri uyu wa kane aho ikamyo yo mu bwoko bwa hoho ifite plaque RAF 320B ngo yari iparitse iruhande rw'umuhanda kuko yari yagize ikibazo cy'ipine bari kurikora ngo azikamye ifite ibirango byo muri Tanzania iturutse I Kigali irayikoma indi ihita irenga umuhanda irahirimo. Saa yine z'ijoro imodoka hoho yari iparitse hararuguru ngo natwe twari turi mu irondo nshinzwe irondo mu mudugudu wa Nyarutovu turi hano hakurya muri uriya mudugudu twagiye kumva twumva imodoka iragiye duhita tuza twihuta tuhageze dusanga n'indi kamyo iyikubise aho yari iparitse imodoka usanga yageze hano ni ukuvuga ko iyi ngiyi yari iparitse igaragara cyo yari iparitse aha ngaha ku muhanda iyindi irayigonga nanjye niyo makuru we yari yavuye mu ipine bari kuyikora abaye ariko nyine impanuka ku byatangiye kira biriya bikamo by'abanyekongo cyashije gifite uruzuru rw'umweru cyamanutse hano hari haparitse kara kagetiya yaho kiraza yari iparitse hano nyine iraza yari iri guteganya indi nye byose byari bisanga hari n'indi yari izamutse hano ruguru kugira ngo ihe umwanya iri kuzamuka isatira ku ruhande rwo hepfo isatira ku rwo hepfo iyikubise niyo yari yaparitse hano bari bari kwiyumvira ipine y'ibirenge yatobotse baje kwisanga rero yagiye. Aba baturage bava kwikamya gonze ho yari ifite umuvuduko baravuga ko nta muntu wahakomerekeye cyangwa ngasiga ubuzima kuko abari bari kuyikora bari bagiye gushaka ibyo bifashisha. Hanya muri impanuka se nta muntu waguyemo? Aya. Hari umuntu wabavuyemo se? Nta muntu gisukarza. Bari bavuyemo bagiye boss umwe yaragiye kuzana ibuye undi we yarahagaze hano yaratarinjira. Oya nta muntu waguyemo ariko Imana ishimwe kubatagumye. Amakuru y'impanuka yemejwe n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Amajyepfo SP Tobari Kanamugire uvuga ko impanuka yatewe n'ikamyo yaritwaye n'umunyamahanga Musabe Alex ituruka I Kigali wakoze ikosa ryo kunyuranaho nabi. Isaha imeze z'umugoroba aho imodoka y'ikamyo yari kururana ifite marque yitwa Checkman Plaque RAE 310 stroka RE 313 yaritwawe n'umugabo witwa Musabendi Alex imyaka 53 wavaga Kigali yerekeza Rusizi iyo agonze ahubwo niyo yari iparitse iruhande rw'umuhanda nta muntu yirimo iramanuka igwa munsi y'umuhanda nko muri metero 70 nta wakomerekeyemo usibye ibinyabiziga byangiritse. Polisi yahageze irareba irapima isanga abari ari uwaparitse imodoka ari n'uwayigonze
wari ufite ikibazo yari afite permis na kategori zibemerera ntawari basinze n'imodoka zari zifite ibyangombwa byose amakosa yakozwe nyine n'uwo wari utwaye rukururana wakoze ikosa ryo kunyuranaho nabi. Abaturage bari bari mu irondo n'abari hafi aho batangarije umunyamakuru wa Yongwe TV ko impanuka yabaye mu masaha ya saa 4 z'ijoro ryo kuri uyu wa kane. Ayikamyo yo mu bwoko bwa hoho ifite plaque RAF 320B ngo yari iparitse iruhande rw'umuhanda kuko yari yagize ikibazo cy'ipine bari kuri korango azikamye ifite ibirango byo muri Tanzania iturutse Kigali irayikoma indi hitirenga umuhanda irahirimo. Imodoka hoho yari iparitse haruguru ngo twari turi mu irondo nshinzwe irondo mu mudugudu wa Nyarutovu turi hano hakurya muri uriya mudugudu twagiye kumva twumva imodoka iragiye duhita tuza twihuta tuhageze dusanga n'indi kamyo iyikubise aho yari iparitse imodoka usanga yageze hano ni ukuvuga ko iyi ngiyi yari iparitse igaragara cyo yari iparitse aha ngaha ku muhanda iyindi irayigonga nanjye ariyo makuru no yari yaparitse hano bari bari kwiyumvika n'iyi bege gatotse bwaje kwisanga rero mu gihe. Aba baturage bava kwikamya gonze ho yari ifite umuvuduko baravuga ko nta muntu wahakomerekeye cyangwa ngasiga ubuzima kuko abari bari kuyikora bari bagiye gushaka ibyo bifashisha. Hanyuma muri impanuka se nta muntu waguyemo? Aya. Hari umuntu wabaguyemo se? Nta muntu kise kwa rata. Bari bavuyemo bagiye boss umwe yaragiye kuzana ibuye undi we yarahagaze hano yari atarinjiramo. Oya nta muntu waguyemo ariko Imana ishimwe kuba atagumye. Amakuru y'impanuka yemejwe n'umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Amajyepfo SP Teobald Kanamugire uvuga ko impanuka yatewe n'ikamyo yari itwaye n'umunyamahanga Musabe Alex ituruka i Kigali wakoze ikosa ryo kunyuranaho nabi. Isaha imeze z'umugoroba aho imodoka y'ikamyo yari kururana ifite marque yitwa Checkman Plaque RAE 310 stroka RA 313 yari itwawe n'umugabo witwa Musabende Alex imyaka 53 wavaga Kigali yerekeza Rusizi iyo yagonze ahubwo niho hoho yari iparitse iruhande rw'umuhanda nta muntu uyirimo. Hoho iramanuka igwa munsi y'umuhanda nko muri 70 ntawakomerekeyemo usibye ibinyabiziga byangiritse. Polisi yahageze irareba irapima isanga abari ari uwaparitse imodoka ari n'uwayigonze wari ufite ikibazo yari afite permis na kategori zibemerera ntawari basinze n'imodoka zari zifite ibyangombwa byose amakosa yakozwe nyine n'uwo wari utwaye rukururana wakoze ikosa ryo kunyuranaho nabi. Tunga Ndabimunezero Pierre Yongwe TV mu karere ka Muhanga.